Neza rwose. Urashobora kuza ukadodora nk'uwinjira muri wese hano ni mu rugo wanje, urabyumva? Umuntu arakomanga nkamubwira karibu, wowe winjira he? I'm sorry, boss. Nta musore ngari biki. Okay, kubera ko ndi assistant wawe kandi nkaba nzi ko iwawe wampaye karibu nyine, wambwiye ngo njye nisanzura, numvaga nta kibazo gihari kuba nakinjira nagombeye kuvuga. Ni nka wowe uri umuntu, wewe ndakunda kubaza, wowe uri umuntu, wewe wowe waje mu bantu, bavuze abantu babashire mu bantu, wowe wojamwe? Boss, I'm sorry, ntabwo nari nzi ko nyine yakurakaza kuri uru rwego, kuko ntabwo mba nshaka ikintu cyose cyakubabaza. Niba byakubabaje, sorry. Ahubwo wari umaze iminsi 2 nyine nakubona ku kazi, kandi urabyibuka ko ubwo Gezaho. duherukana. Gezaho, gezaho. Ushaka kubaza ngo iminsi 2 ntabwo utanga, ushaka kugira iki? Ushaka kugira iki wowe kumenga nawe? Wowe sinzi ko uri umuntu, sinzi ko uri umuhimbi, sinzi ko woja he, wowe sinzi aho gushira. Umuntu wajana mu kabari ukamusiga yasinze, ukuvuga ati kana ndamufashe, ukagenda uko nyene. Boss, nabonaga Nta vya boss ngaho, ahubwo wowe ukwiye kuja mu mwana munoze mu mbeba. Nabonaga mudashaka gutaha, kandi urumva ntabwo mu bintu naje nsaba kububaha, niyo mpamvu naje kubashyiraho igitutu. Kutubaha? Ese bajya baranyubashe, baranyubashe? Hmm? Boss, Niko niba ndakubaza. narakosheje, I'm sorry basi. I am sorry? Wowe uri umuhimbiri, ntacyo uzovamo, urabyumva? Wewe ntacyo uzovamo. Wewe ndakubwiye ukuri, umubosi wawe mwicarana, utegereza kumurindira amasaha akavira yahejeje, ukamuherekeza nk'iyo mvunika mubaye kuzungiriye. Haba ibintu byo kuza kumbaza ngo mu minsi 2 udatonda, bisigura iki? Bisigura iki? Mbaza nkande sijana guhemba none? Nibyo rwose. Ahubwo kuza ukambwira ati boss, ni ku bimeze, byagenze uku, bimeze uku, jewe nifitiye ama stress. Ariko ntabwo nari kuba reportinga aho nabanje kumenya uko mumeze. Tumeze. Niba nakosheje, I'm sorry. Nina ari hariya, wowe je mfise ibibazo vya mama ngaho birandemeye umutwe wacu, uzana ibintu by'uburofa ngaho. Shaka n'akazi ukeneye. Boss, ndagakeneye pe, kuko niko naje nsaba. Nagukeneye kuko yawe ugakeneye, bose wamuguha kumwitaho, wabyumva? Tubabarire, ntabwo bizongera. Naze kukubabarira abo mvira mu nzu ugende sha. Ah, uko uransesema. Ah, ya. Sinzi unagushira mfise ama stress ngaha, mama yanyishe yagiye nyuma yo kugenda hamwe no kubanza uburofa ngaha. Basi nguha amazi se. Akanywa dama, genda uyahe nyoko gaceze. Ndavuze ati taha iwanyu basi, taha ugende, genda umvire mu nzu. Basi tukavuga. Jewe vira mu nzu, ntaje kukubabara, genda, sinkeneye kukubona mu maso n'ibindemeye mu mutima wanje birahishe hamwe no kubanzanira uburofa. Ahubwo uzombwire genda, udakeneye akazi ugende turondere uwundi mu assistance azabyimba. Genda, genda, nafara guheba ukuranyemeramo jewe ukumemeramo nkande. Ah, genda, ndavuze ati genda. Urashobora kugenda canke ndagufute no mu nzego. Basi wambabarire. Ah, urumva wewe kuranyumva? Ndavuze ati sohoka, genda, genda, sohoka. Boss, wambabariye. Ndavuze ati sohoka, n'undi munsi uzomenya ico wubaha. Turuzeya ngo boss, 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 iki n'ibibazo narifitiye. Ah! Ingurube y'ingurube ngaho. Shit. Sinzi pe. Bimeze bite se? Ni umuriro. Umuriro? Ariko narakubwiye, igihe cyose tuba turi kumwe ntukagire ikibazo. Sinzi impamvu ikibazo kigira. Reka, uriya ni umwana wanjye. Umwana wawe? Cyane. Muriro, uwo mwana, ibaze wa munsi ingene yansohoye, narababaye, ndaruha, naje nigira amabyi imbere yiwe, ibintu Ariko se ntabwo nasobanukiwe, ni izamu wanze ko winjira? Ni umuhungu wanjye. Noneho ijya mbere ni umuhungu wawe. Ariko noneho ngo baje kunkomesha hamwe n'umugore wiwe, baragenda bazana zamu. Ako kazamu ndi mu gushika karasa nabi, kameze gute, ntigafite epfo na ruguru, ariko kari gushika kakanyitanga ngo sinsohoke, ngo sinishire, ngo barakabujije. Ako rero ikibazo cyawe nawe sinzi icyo ari cyo. Urabizi ko utunze nimero yanjye muri telefone yawe. Kuki ubona ugiye kuza ntubanze ngo umpamagare? Okay, je rero ingene nayo nari naramenyereye kuza hano hari imuhira tu, kama mpita ninjira nkaza. Ubu rero ibintu byarahindutse. Wowe mu gihe ubibonye gutyo, jya ufata Bite mama, uzi neza? Wiriwe neza? Ese None se ko kudasoza? nje Ako Prince, wabaye ute? Wasuhuza nkanduye? Ni umushyitsi uri mu rugo wadusuye, wagakwiriye basi. Ako pre, wagiye wumvira mama wawe? Kubera icyo usigaye uri icyorezo kibi. Jewe ndashobora kubaza, uyu ninde agarutse bwaha? Uyu ni umushyitsi wanjye wansuye. Sinzi niba nta burenganzira afite bwo kwakira abashyitsi Kamanza banjye. nicaye kwanza kugerana n'uyu. Ngavuga numva uyu. Njye nakubwiye ngo uyu ni umushyitsi wanjye wansuye. Ese naba nta burenganzira afite bwo kwakira abashyitsi bansuye hano muri uru rugo mbimenye? Ndakubanza, wowe wagarutse kandi gukora iki ngaha? Garutse n'amaguru. Aho ngira barayaciye, sinzi ko basize ko n'ibinono. Ariko se ubundi yagutwaye iki? Jewe nawe nkeneye ngaha muri uru rugo, nawe shaka. Ubwo ninjye uri kwirukana? Erega mba ndi kubyumva byose, mwana wanjye, utagira ngo simbyumva. Niba mfite umuntu turi inshuti akaba aje kundeba, wowe ukaba uvuga ngo ntumukeneye, bishatse kuvuga ko na mama wawe utamukeneye muri uru rugo. Mama, jewe uyu nawe nkeneye. Urumva ukeneye kugumana na Teta Wabyumvise? wenyine. Teta n'uwo wanje. N'uwawe ntawe ukumubukubujije. None se? Ariko nanjye abagenzi bangenderera, sinzi impamvu ugira ikibazo. Jewe uyu si umugenzi wanje uyu. N'uwanjye. N'uwawe. Cyane rwose. Muramatana rero. Nabikubwiye. Muramatana, je niviremo. Wagiye. Wese nabujije kuguza ngaha muri runo rugo. Ntutunge urutoki. Ngaho mukoreho turebe. Sinda gutunga urutoki wewe. Nyine mukoreho turebe. Umva, wahaye iki mama? Ese yabaye umugabo wawe ko yazamutse noneho arutaho ubu aho n'aho ababyeyi? Mwihorere, ururimi rwubaka etaje ku mama. Oya mama, ndakubaze ikintu kimwe, ubu usigaye wubaha uyu? Cyane, uyu ndamwubaha kuko niwe wabaye umwana wanjye mu gihe uwo nibyariye yambereye ikiwerewere kigenda. Uransigaye ndikiwerewere jewe? Sana, usigaye wirirwa wirukanka inyuma y'amajipo y'ingutiya y'umugore. Umugore yakugize inganzwa ngo ni urukundo. Waba uretse nzagusubiza. Mama, ndakugira. Ariya mafaranga yirirwa aguhereza niyo akoshye, utagira ngo hari urukundo, habe n'iki ngiki umufitiye. Ufitiye urukundo amafaranga aguha. N'amakuru ufise? Ntayo mfite n'ubundi. Ryari nzogura parcelle aho? Kandi ndakureka ugumane n'iki kinuze cawe. Sindagikeneye. Njye numubwira yaguhereza ugende ugure parcelle. Jewe njya Nayigize kugura ngo parcelle. amafaranga, nayize ngo amafaranga urayakura mu ikofi yawe, kumbe uragenda kumusabiriza ujye kugura. Ntabwo nsabiza mama, umuriza mama, ndakubwira ikintu kimwe. Ninde uri gutunga urutoki ngo? Sindagutunze urutoki kuko ndakubaha. Ntabwo unyubaha. Ndakubaha cyane rero, ikintu Yaba kimwe. unyubaha ntabwo wakanga. Gumana n'uru rurumyo rwawe, sindarukeneye, sindarukunda. Ese ubwira ubu naguha urushyi? Mama, reka ndakureke, ntumunkubite. Naguha urushyi. Mfise Teta, Teta wanje. Ntawe umukubujije. Reka nigire, gumana rugo. Shinguka hejuru rero, genda. Naraba nta mugabo uzoronka, singukunda. Ntawe ukubwiye Akagabo umukunzi. gatungwa n'umugore. Jewe mfise amafaranga, gumana n'ubwo. Mama wanjye yarangoze. Utungwa n'umugore. Ayahabwa Umugabo na muzima Teta. yatungwa n'umugore. Nawe bazasaba babimusuzugurira ngo aragura ikibanza, arakigura icya keretse ntakigura amabyaye. Ahubwo ndibutse ejo bundi natambutse, sinzi ahantu nari ntambutse, hari hariho abana babiri batoya, kandi bamatangiye baba bavuga uno muhungu wawe ngo atunzwe n'umugore we, ngo nta kazi akora. Sha, reka nkubwire Tesi, nanjye nibyo mbona. Umugore we yarancyuriye ngo nambara ikanzu ngo iturutse mu mafaranga ye, ambwira ibiki, ariko nyine ibyo byose narabyirengagiye. Gusa reka mubwize ukuri, ngiye nkeneye ko uzaza wabanje kunyihamagarira, ngewe ubwanjye nkiyizira nkagukingurira, ukaza twinjira muri ibyo. Bitabaye ibyo ngibyo, uraje urebe ibintu ngiye gukorera ririya shyano ngo ni Teta. Ndaje mu kupita ikirungo cyitwa ikirozi, namubura. Aho rero niho tukicyumvikana. Niho azasigara ari mu mandazi, ari kuvuga ati: "Mama, mama, mama, Teta wanjye aragiye, Teta wanjye aragiye." Nzareba umuntu yizunguzaho umuhereza amafaranga. Ahubwo n'uriya muhungu wawe yari akwiriye gukora ugutugwa mu mutwe. Uretse uragira ngo mvugishe, ariko mbanza mvugisha abagenzi. Salamu sha. Meze bite? Nakuzi hano se hari mu buhe buryo? Wambwirira uretse ko mushaka. Sisha, ufite ikihe kibazo? Nsize imodoka iri kwaka ku gipangu, ahubwo mumbwire vuba vuba aze kumushaka. Ako uri ikigoryi? Iyo modoka ngewe ndi umuzamu wawe cyangwa? Ngewe ndi kukubaza, urikoze uraje harya ngo uri gushaka? Prince. Nisiko ni nyoko. Ese aha kandi muri toilette uba winjiye? Nagukomanga nakugira ute, uraje. Nta n'isoni. Warangiza ngo usize imodoka ku gipangu. Mbwiza ukuri, mu bakozi wangaje wegeze umbonamo hari? Ndakubaza, mbwira. Puresi mupfana iki? Ko ndi kuvuga umuvanga ngo kumushaka. Natangara impamvu. Uje uraje urikoze uraje. Njya kureba Kurenze. Uramubaza iki? Warangiza ngo bite sha, shaho mwisangiye yasohoka. Jya nava aha ngaha. Namwe uhari maze. Si uri kubyumva se? Ese basi wowe ubwawe nta n'isoni ufite? Ikibazo rero. Urebe unandebe. Nta n'ubwo wabanza ugatekereza ngo uyu ni muntu ki? Ni muntu ki? Ese icyo cyo kinyabupfura bakoje? Bande? Wowe ikinyabupfura watojwe ni ikihe cyo kwinjira nta mwinjira muri toilette? Ko nzi ko n'abinjira muri toilette abanza gukomanga. Wakomanze? Wigeze umva ngo wakaribu? Uzi neza icyo ndi cyo hano? Icyo uri cyo. Uzi ko na mabuja wampaye akazi iyo yinjira arabanza agakomanga. Mbese Nikumva. bivuze ngo uri karyasi? Karyasi? Ahubwo sohoka. Natakujyana tugafatanya koza biriya byombo. Sohoka. Sohoka. Umunsi naje iwawe nawe uzambwira uko ushaka, ariko atanze muri uru rugo. Byakunda ko usohoka se? Agatunguwe n'ikinyabupfura kidahagije. Sohoka. Byashoboka yuko Afite ikihe kibazo, uretse mushaka. Nyine ufite ikihe kibazo? Nawe uhari genda. Siko nakubwiye. Okay, reka ngende. Kandi Puresi ntuzongere kujya winjira hano. Ariko untege amatwi. Yiki? Ngaho mbwira. Ariko nubivuga bigahinguka hirya. Amasaha 24. Ese waba uzi uwo Puresi uvuga? Waba umuzi neza wowe ku buryo amasaha 24? Sawa, ariko njye kureba imodoka yanjye. Genda. Ako. Ngaya amasaha 24. Kwa nini se? Ibyo ntawe bigikora muri iki gihugu kabisa. Mbega urumva induru iri ngaha ari ibiki? We dogo nyamuri dogo nyamuri uri kinde sinzi. Urashaka kuza mu minsi kwicara ngaha anyu. Iyo nduru iri kurumva nyanya. Bose ni akagabo kagufi kangana gutya kaje kari guteza rwa sereranga. Inye nasa rero. Kameze nk'agafunguzi. Gafunguzi. Ni kanyoko. Oya ntago nkazi pe. Ni kahe muza gutera inzu yanjye induru. Wowe umaze iminsi ibiri. Nta kantu kari kameze gutya. Gato cyane kaje gakinjira nikakomanze nikagize uteka bakaraje kariyahuze. Karasakuje karasaka toka. Ni kanyoko. Ntago nkazi. Ariko genda kubaza iminsi ibiri umaze hano ukantera induru atacumaze. Ese nabwirwa n'iki ko? Oya kubaza. Ashaka kuziba. Iyi ntebe ni yasusha nyanyako. Wicayemo. Utwo tunono ukaduza ugafata telekomande yanje. Waza baratwayiguziye. Urayizi wewe? Oya boss. Bakagusurako aha ni kwa yoca, ni kwa so wicara konye. Wari uzi inzu yawe iri? Ndiko ndakubaza. Yari hanze boss. Ntukashire umutwe hasi, ntukamenyere. Urazi akazi bakuzanye ngaha anya gukora? No gucunga binjiye, wabona yaraje no gutwara iyi televiziyo rwose. Ziba nyakuzibiriza! Urakomeye wewe, urashobora kunsubizamo amajambo wewe? Ahubwo kuvaga ukagenda muri ya nzu yawe ari anyu, ukagumana na yambwa uko uranyumva. Ndakumva boss. Ribe irya mbere irya nyuma ufata akabuno kawe, niba akabuno, niba ari igisusu nyagusura mu nda. Urabona ndabwira witoboye ngaha, urabona Ndayifura. Nyina. Ndayifura, ndayifura. N'inka. Ndayifura. Urazaho inzu yawe iri, urayizi? Sinsusuye kubona utu tunono twawe tuza ngaha muri ino salon n'undi munsi na chéri wanje nansi agushuka ngo uraja muri salon. Oya, ntabwo nzagaruka. Uzi uhagarara ku muryango hariya, urabibona? Hariya. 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 Mabere ya nyoko, urabibona hariya? Kuko ushobora kubiva wewe. Boss, ndi kukumva. Ndacyo kuvuga ati uhaguruke wicare ngaho hasi, icara hasi aho, kuko ndashobora kuvuga ati kabiri, gatatu, kavuga ntunyumve. Boss, ndumva. Uba wicaye hasi n'umutwe menga barawuziritse w'inzika. Ndakubabariye. Mbabarire rwose, ntabwo nzagaruka. Ibi rya nyuma n'irya mbere. Haguruka, haguruka, haguruka! Mabere ya nyoko, haguruka, haguruka, sohoka, gera ubwo ubona n'irya hariya azosubire yamuye agasopo. Prince, nawe ndakubona muri iyi minsi bimeze bite se? Nsawa. Mubwira ze nyine ndi kwihuta. Inde? Buri wawe Imana, ntabwo ubizi siko dusigaye tuvugana. Muvura nkande wewe? Ntabwo ubizi, kuva nka kera utangiye kwirijisha mwana. Mubwire ahubwo se bumeze bite? Nawe ndakubona ifaranga rigiye kwica. None usikiye kihe? Wamubwiye se akaza tugakora ibyo dukora tukigenda. Mugakora iki mwe nawe? Akamuvugisha. Habiganire muramubwirana hagati yanyu, je ntazi. Yamubwiye ngo nshaka umugore wa mwana, ntabwo simuzi. Sukize ejo bundi mwana. Rero ibyo bintu byo kwigagaza ngo wanize akajwi ngo ibintu nk'ibyo. Ego, ubu ntituri kuri level imwe, urabizi. Uri kuyereva y'amafaranga yande? Y'amafaranga yande yawe ukorera? Y'umugore wanje. Okay. None ushaka iki none? Eh? Ushaka? Mubwira ze tuvuganire. Niwe rego unzanye, se niwe unzanye hano, subize. Ibyo mushaka kuvugana kimbwira, ndaza kukimbwira. Oya, ntabwo byashoboka, ahubwo wamubwira akaza tukavugana. Ibyo ushaka kumubwira wabimbwiye nkavyumva. Ntabwo byashoboka. Ibyo Nase uri akabati ke cyangwa se uri disque ku buryo nakubitseho iki? Urumva rero waje kunuka mu rugo rw'iwawe. Ana nawe warahindutse yagukera ukuntu reka twere gutwirirwa duciringa ibintu bimeze neza, uzara ku muhanda ukarya ibiraha, ariko ureba usigaye waranize ijwi, ushyiraho utuntu tw'utudirezi, wambaye agasengeri. None? Warakaguze? Oya, naragatoye. Kabutura warayiguze, ahubwo uvuga ati jya umenya Ahubwo mbwira naguriye na wewe ureke kuvuga ahubwo amagambo menshi. jya umenya ukuntu witwara imbere y'abantu bakuzi mwana.